ntazi gusa ndabigenza nkuko gusa nimpamagara umukanishi wanjye yaragera hano ryari. Jesus. Munyihanganire pe natinze ntago ari ngewe. Byabaye ngombwa yuko ngendesha amaguru ariko ubundi nta kindi kibazo cyabayeho pe. Okay. Kaye no kunihangana ambasade. Ndakanika rwose. Cyane. Ngiye nize ubukanishi ni Buganda nyuma yo kurangiza university nase nigira Kampala kugira ngo nige mekanike. Gusa wize university wowe? Uhitamo aka kazi ko gukora amamodoka? Yeah, of course. Nese mu buzima no gushaka ibirayi hose byabyanze. Ibyo nigiye nabuze akazi. So that's why naje muri Kano. Okay, ibyo byihorere. So rero imodoka yanjye ukuntu yapfuye ntabwo iri kwaka. Hano umuntu yakora icyo kunywa. Byo kunywa bya hano ukitabona ni igikonje naho ibindi byo birahari byose. Kinaga cyese nje kukozana mabuja. Nese kucyo isemo kumukanishi. Nabonye ariko kazi. Niyize ngo wize mekanike. Uya of course narayize ariko nagabyo nize mu ishuri nabyize Kampala. Oya none bukonsa gutya naga ari konze mu mutwe. Mabuja yatunganye rero dore ni iki kijigo cya battery cyari cyagize kitakirimo neza ariko byatunganye. Ariko nanone nje kuyatsa birakunda. Yeah, ariko ukeneye no kuza. Uzigutwara? Yeah, of course. Umukanishi utazi imodoka. Ngaho genda hasi turebe. Okay. Tuze gushaka n'amazi twongeremo ndabona amazi agiye kugira. Mabuja byakunze. Byakunze. Okay. Ngenda kwishyura ngahera. Wait, mfite cash mo hano. Oya niwirwe wigora rwose. Niwirwe wigora ahubwo nagira ngo wenda bishobotse ntagira akamoto. Kibazo yari ifite ntabwo cyari gikomeye. Twese. Ntuye hano ku muhanda neza ahantu hari akapa ka Baumarira na Tupac. Naho ngaho ni naho nibera nankorera. Okay, nari bigafata yangaye.
Nese mwampaye akamoto mabuja. Oya twara ayo ngaho nta kibazo mfite andi beni. Urabona n'utanyana. Ndakoresha ayo ngaho. Yego so sinara nkwibye koko njye ntago mpemuka rwose. Okay, oya nari. Enga yose. Ahubwo se utuyana hafi? Nkuko nakubwiye ni hano ku muhanda neza na metero 200 zirimo. Nusukagenda ukampa amazi none ariko ukantwara. Hari ikibazo? Tugaze ko nyizi. Okay. Rwose ndayizi. Dore nangaha rero bacumbitse nuko nyihanganira nta bushobozi burabasha kuboneka ariko urufunguro nabyo nta gatuza rero biba byoroshye nuko tuzikingura inaha rero nimba nanashashe karibu kwicara kuko amatora ese koko mabuca ibi ntabwo bikubangamiye koko. It's okay. Yako ni hato koko. Nawe wabibonye? Ni hato. Gusa hano baho gute nyine nta dushe na toilette ubwo hano nyine wabigenza ute? Dushe na toilette biri kumwe hariya ariko ntabwo ari za zindi wicara. Ariko nyine ni ubuzima byose no kubinyama. None si igikoni. Igikoni? Oya, reka kababura hano imbere y'umuryango kapiga nyine nta birenze. Bijyana n'ubushobozi bw'umuntu ntabwo wabona iyo urya ngo nasagureka akazi kacu. Ariko ntaribi ubuzima buri ubuzima kandi ubuzima burahinduka. Si wambwiye ko warize se? Nayo badagurikira amenzo. Inoti ya veni niyo nyikodesha. Ariko baba kubwira ko uhenze. Ariko nyine buri wese n'uburyo abayeho arigiye kubona ikintu nyine kiba kigoranye. Tubakiriza ikiza. Njyewe nyine amazi nta kibazo. Amazi? Ariko si ubwo hano ikibazo nta n'amazi akonje wambonera. N'amazi ahari naba nkubeshye pe kunateka amazi nta jibu se. Aya ntari biyibare pe. Ubwo neza. Ako subwo ndumva twahana na nimero. Wabaye nimero yawe? Nimero isanzwe guhamagara. Yego. Ikibazo. Niyo ngiyo ni Lucas. Ubwo butaha mamutse muhuye n'akabazo runaka nta kibazo rwose. Nta kibazo. Cyangwa naje naha. Yego. Reka ngerageze ndebe ntabwo wava muri nubwo ino nzu wenda igeze ntabwo wahava nta kintu. Kiri kurebye wenda nk'ahantu wambona amazi akonje nta kibazo. Reka ngerageze ndebe. I'm sorry. Reka ndebe.
biranze hanze amazi mbonye rwose mbonye nta gahunda arimo se ugiye kurwara inzoka mu cyumweru cyose. Tuke nta kibazo reka ngende. Kagende ndaza kuyagura nenda kugera mu rugo. Musigenda se? Kandi musigara amahoro. Oje nahise ntabwo mwerekeza. Tuke Orenze. Nta kibazo. Irembo. Atazavuga ngo ndi umujura rwose kandi narabonye ari umwana mwiza. Allô? Oui. Allô? Oui. Oui. Muraho mabuja? Meze ndashima Imana nta kibazo. Ahubwo se najya mbana imbahamagaye ngira ngo mbibutse hari amafaranga mwibagiriwe hano iwanjye. Amafaranga se? Amafaranga. Nta kibazo gusa naza kuyafata nko mu kanya. Uraza kuyafata? Iwawe ndaza. Oya nta kibazo rwose arahari yose. Nta natanu yavuyeho. Ahubwo Barakubura umuntu mwiza utakubagana. oya ntago mubagana ariko ntago naba mwiza kubarusha mabuja. Ahubwo se ko mudaheruka kumpa akazi imodoka ntago iheruka kugira ikibazo. Wagira ngo warayihaniye. Banakoze iyo bwabaga. Ariko nako nta kibazo. Nyine uretse ko haba harimo n'urukumbuzi wenda ariko nta kibazo muze kumbwira nimujya kuza mudasanga natabanyutse nagiye gukorera umuntu umukiriya wenda. Sinjya ahantu njya. Nta kibazo. Nta kibazo ubwo ndabona uje gutwara ayo mafaranga. Mwakoze kandi. Murakoze. Sawa bye.
hano hantu harakonje. Harakonje kandi n'ikindi ntabwo hameze neza ahubwo ni ukunyihanganira pe. Oya nta kibazo. Ubwo buzima. Ariko buriya mba nizeye yuko Imana rimwe izabikora inyenyeri yanjye nanjye kaka. Bazabikora. None se bimeze bite? Ndimo ndakanika kano kamoto ngo ndebe yuko nakura y'ibirayi cyangwa ibishyimbo na capati. Ibishyimbo na capati? Ya. Akaba ari ibyo ryaseye nyine akaba ari nk'ibyo nyine byiza. Nibyo ndya igihe kinini kuko nibyo umuntu arya agahaga bitewe n'amafaranga umuntu aba yinjije. Wenda waba wahinduyeho akaba warenza ako gakoma. Moto ni yawe? Ishinyagura niyo umukiriya yagize yasize ngo nyimukorere mushyiremo shambure ngeze ngo ni yawe ngo uri kuvuga ngo basi reka nkubwire sibyo ntabwo hari ibishyimbo na capati gusa byibura ukabona n'amata cyangwa se ugatuma nako kukanuza kugapiza agaki gapiza nyine n'isugu hari ibishyimbo na capati gusa piza se ni ibikina n'umwuka byara muko ibyo bintu ntagenze babikora mu biki mu bijumba mu mateke mu mafarini mu biki ntabyo uzi se koko oya ntabyo nzi nzayikugurira piza akosa ngo umenye nyine ibyo bintu by'abakire ndamutse mbiriye nkarwara impiswi cyangwa se nkaba nagira n'ibintu nazakomeza no kubona ubu nta umwe mu kiye koko wabona byiza ndabizi uzabikunda cyane ahubwo nta kibazo nzashaka yimbabura nta kibazo uzahaguza ayo mafaranga uzanguremo umuceri nzanipigira nta kibazo ariko ntabwo ari ugusabira uzaguta ntabwo wabonze shaka umuceri sugo nawe ufite umuceri ntawe sugo wabura amafaranga y'umuceri we ariko umuntu aba afite ibibazo ku munsi umuntu atakaza apfa ubusa n'aka kazu kanjye ntabwo ndajya sugo hano wishyura ngahe nyine kubana nakoreramo nishyura 20 ku kwezi harimo amazi n'umuriro make pe ni make bijyanye no ako kuri njyewe bijyanye n'ubushobozi bwanjye ni menshi cyane kuko oya ngiye tuba twamenyanye nta kibazo Niko mansenga ngo moto z'abantu zikora impanuka cyangwa se zigire kugira ngo bameze nk'umuntu ukora amaserikeri ubu bari ubasabira urupfu uzakose nabona kugomeshejeho kabye ngiye kugenda tuba niba ngiye babikenewe ariko mbonera no kugushimira pe uri umwana mwiza ntarabona ku isi Imana ikomera umugisha utagabanyije pe sibyo Can I hug you? Is it? No, go over that, like, and help you. Yeah, it's okay. ntakitaba na telefone iri joro sije nigeze ikigo rega irarekeye
none harananguke rwose. Asoni uvuye aka kanya niko iki gicuku cyose uvuye oxygen ntago ari ndi kubwira ugasohoka none ntiyute na telefone wabonye apera na busatse naguhamaga kuzanganaga sirasiye uru rugo n'urwawe usigaye warayoboye mbese hano ni kwa oxygen ntago ari kwa mama we mwari muzaheze oxygen utangiye kunanira wagakobwa we kandi hari igihe nzagukubita nkakwesura ako gakungurimo singakeneye turi kumvikana erega ndakubwira warangiza ukirebera mu matelefone ntacyo bikubwiye ubu rero waruje unyonyomba ngo uzi yuko ndakumva rananiwe ari we ibintu byose urabyikorera ntari nyine nta n'umukozi sigaho umunsi ubu nagira umukozi nawe ubwawe ndi umukozi kubyikorera ntabwo nabona ayo muhemba ubundi se ubu yakora iki ko hano urebye nta n'imirimo myinshi bihari ni ukubyuka ndamura agashuka rimwe na rimwe sinanakarambureho then nicaye nanjye mana yanjye nakubundi by'abakozi reka sinabyibashuye akoze ubuko ubwo nta kibazo wowe nongereho ikibazo ikibazo naho ubundi uko ndeba uko nguko nasoje segonderi ese wamugana nanjye nibyo nari navuze ko ndibuze kubikubaza abantu bahuye muri ubu buzima gute abantu bahuye rimwe kabiri ari ngombwa yuko bamenyana so kubera nisanze muri ubu buzima rero ni inkuru ndende nize nyine primaire na segonderi ari umushinga unyishyurira kuko mu rugo nta bushobozi bari bafite soje nyine banza kwicaraho mu mwaka mbona umugira neza anyishyura university nyine kuko iby'umushinga byo byavuye mu nzira kandi n'amanota nayo nageze yego si mabi ariko ntabwo yanyemeraga yuko njya kuri buruse ya leta biba ngombwa yuko nyine niga university nta bundi buryo nari mfite gusa naje kuyisoza mbura akazi wize bike nize accountancy niyo nize azandepoza inkweto irinda impengamira aho dore urabona ukuntu imeze irinda hiroboka ari kuzana kabona kubw'Imana irinda hiroboka rero ndava ariko se kuki ntareba ikindi kintu cy'umwuga namenya akaba ari cyo nakora nuko nabonye nta kindi rero ariko hakaba hari mwene wacu wabaga i Bugande niwe nagiyeho yari afite igaraje rero niwe nagiye kwiga ubukanishi i Bugande mbona biranze neza nuko nagarutse mu Rwanda nuko kugeza ufite amasosome wambwira story ko kwema ingofero hari ikibazo
ngira story bakuyemo nk'ingofero ya nkakubyo kabisa mureba umutwe mubisa aho umutwe wawe ntacyo twaye niyo mpamvu nigize akagofero nese nanone uri ubushize nakubonaga mu bigofero buriya biri mwiza murakoze ubushize wasize amafaranga ndavuga ati so ntari bukeke yuko nayamucomoye nkagira nkayahisha koko ndavuga ni neza wangiriye amafaranga we wampaye nuko nkuko nahise ningwahamagara ndavuga ati ibimba rwope iyo muco nayengera y'ubujura nanjye sinzi ukuntu yasigaye mu nzu yamutaka akazu kanjye amafaranga se amafaranga ntari niba wakoresha nta kibazo njyewe nta kibazo cy'amafaranga afite ariko nese story yawe wowe nkubwiye yanjye keretse wenda niba nta mwanya ufite uhagije ngo uyimbwire story yawe yanjye se kereka nuva mu bintu by'inkweto njye ariko ndayiguterera mu nzu bana hano ntabyumva ute kano kanya n'ubundi ntawe nateganyaga kuzijyana babwiye yuko umunsi wose ahubwo kandi nshaka no kuntu mpiga turiye wanze guteka kabisa ntuzongere kwambara ingofero ujye wimirira gutyo gusa ndikora bikwiriye ahubwo se wakuyemo icyo gipira ntabwo wumva udashyushye gikuremo ya wow oh my god wow ufite tatuwaje wishyizeho ryari aciye hirya nyisubiza segonderi yiko wow shangu ndaba ngo ufite tatuwaje ntabwo wamanuwe wow ko gutya bikubereye sinuzongeye kwambara iriya bipira rero ntabwo bereye no kuba umukene pe najya mu muhanda nambaye yeah of course nyine bakakubona kandi igira hino basi igira hino nta kibazo rero ukuntu bikubereye ariko naka ngaka ubishakaga kubona yeah let me help you
Utuyana hafi? Nkuko nakubwiye ni hano ku muhanda neza nta na metero 200 zirimo. Nisi twagenda ukampa amazi none ariko ukantwara ate? Hari ikibazo? Imodoka ziko nyizi. Okay. Rwose ndayizi.